Kasha kaboneka. Aka kantu ubu ntabwo harimo nka 5, hanyuma hano harimo nk'1000. Ha. Ah, Kigali irasa neza koko. Asa kubibamo n'inzara nyinshi cyane. Akuriya se. Uriya siga kone ndi kureba. Yewe, bimeze bite mwana? Bimeze gute? Amakuru yawe. Izi karitsiye uri kuja wazimenyera. Karitsiye zigezemo vuba tu, nkaba nazimenyera neza. Abantu babo ntabwo uri kubabona. Mbese nta kuntu umuntu yakubwira ko kurya nyine twakoze kwa make. Utuntu two kurya uratambika hano hejuru, ugende tuzamuka gato, ugenda gutya icyo tubibona. Noneho rero nka kiriya kintu mbonye kinciyeho kiriya ndi kureba, mbega amatayi ariko kiriya gifite. Noneho tukamanza nkubwire singuye ko hano hirya. Okay, ubwo ngiye gukomeza nta kibazo, ubwo uko biraza kugenda kose neza ko kukubona ndaza kukubwira. Ahubwo mpa akanimero kawe, ariko ni telefone yanjye ishobora kuba ngize hariya hirya, ndaza kukureba, ndaza kuguhamagara. Nanjye hajya hasigaye. Ngo kwita rubyogo rubyaga ari ninde? Ntabwo ndi kuja nako. Kaci. Kigali ndi kubona ibintu byose ari danger, kandi amafaranga yo kurya ndi kubona abana babwiriwe. Akantu ubu nkacuje ntabwo wamama nka isara, ariko se nanone nta hantu umuntu yajya kwiba muri uno mujyi wa Kigali, Nk'umuntu akagenda agahita ajya nko mu nzu y'umuntu agahita arasamo nk'ikintu gihagaze nka miliyoni, N'aka kantu karimo nka senyi. Aha kamwe se buriya kiriya gipangu umuntu aramutse yuriyemo ntabwo yagwamo imbere. Ndamutse nuriye nko muri iki gipangu, muncungire ko nta muntu uhari. Ubu ngubu cyakemutse rero sasa. Uyu mugabo niko mugabo bite byawe? Amakuru yawe si meza. Ko ushaka kurira igipangu cyanjye ikibazo iki? Oya, ahangaha ahubwo nashaka kubaza nti nimba hari akazi kaba karimo, navuye mu cyaro uyu munsi. Ngwino tubivugane hano, hari igihe None kuri kumfata gutya? Hajya habe n'umujura. Eh? Ngwino hano, ngwino hano. Twagiye. Ako ni gute fata? Umva, ngwino hano. Eh? Wambwira. Niko igipangu cyanjye uzi amafaranga aracyubakishije. Mbese hano ni iwawe? Urareba ugasanga nta Ahubwo kibazo. njyewe nari mpayobeye ngira ngo Abantu hari umuntu wari unyahanyureje ambwira ati hariya ni kwa bosi, ahubwo nari nje kuhaza. Ahubwo se ni akazi kari muri iki Abantu gipangu? b'abanyagasuzuguro nkamwe rero nta cyabihe usibye kukujyana kuri RIB, kuko ndabona usa nk'imbobo. Oya mani, banza urebe ipantaro nambaye kuko ndi umusirimu, tiraye mba mpagaze. Njye bari bambwiye ngo muri uru rupangu harimo akazi, nari nje kukareba. Noneho izo nkweto wambaye zo wagira ngo zitoraguye muri dobandi hariya hepfo. Mani, njye mvuye mu cyaro none ahangaha i Kigali ntabwo mpamenyereye. Uvuye mu cyaro nonaha? Eh, Ushaka akazi? Nashakamo akazi ahubwo. Mm. Nta kazi wandangiramo hariya? Akazi mo hariya, ahubwo wowe Mhm. kanze ngujyane kuri polisi noneho haba Umva, ngwino hano. Ako boss, uretse kugenda umfata gutya undi we, Uretse kugenda umfata nk'umujura, njye ntabwo ndi igisambo. Ariya ni amafaranga yanjye wari uri kwitenga imbere. Njye bambwiye ko harimo akazi, nari mpaje mpakomanga mvuga ni harimo akazi koko. Okay, noneho njyane kuri RIB ushaka. Ntuye nta bintu byo kujyana kuri RIB, hari abari bamwe harimo akazi. Ntazamarane nkawe nshaka ahangaha ushobora Mani, mfite n'ibyangombwa mani. Kiri ngo nyerekana kimwe. Mani, njye mfite ibyangombwa, ngende. Wabishyize hehe? Ndi umunyarwanda wuzuye, ahubwo ndenze no kuba umunyarwanda, ndi umukongo mani. Nabaye muri Kongo man, mba mu Rwanda, mu Burundi. Ni gute wamfata hariya Hanyuma uri igiki? Uri Umunyarwanda, uri Umurundi, uri Umukongomani, uri igiki? Urebye ni Umunyarwanda. Uri Umunyarwanda, warangiza ibyo bihugu byose wabaye mugiye gukora iki? Si ubujura bwakujyanye? Ntabwo. Umva nyine nkubwire, ariko boss, kumva twumvikane, tuvuge ibintu byawe. Nta kuntu wandangira akazi muri kiriya gipangu cyawe ngiye kumbona ibintu Njye se byawe. ndanga akazi kaba ntabwo ndanga akazi kaba karya ruguru. Ako kazi ntabwo njya nkaranga. Ese boss, nta n'ukuntu waba ufite inka nkaziragira? Inka asanga i Kigali ko turora, ahangaha ntabwo tujya korora wa Karitasi. Nta n'ihene ufite se? Kandi ubwo ntushaka kujya kunyura. Nta n'imbeba ufite mu nzu se? Ubwo ntushaka kujya kunyura. Nta n'imbeba ufite? Imbeba kereka nimba akazi ko kuzajya ujya kwahirira zino mbwa zabo, ariko si ziriya nazo kwanza mfite ibyo kuzigaburira. Ahubwo se umuntu w'umugabo ni gute utunga imbeba mu nzu? Ahubwo reka nkwereke, nta kuntu wampa akazi ko kujya nkutungira umugore wawe? Umugore wanjye ese amafaranga nagutungisha nahereza, umva kamera zajya ziza zikabibona. Okay, wacyana. Hari ukuntu nabonye cya kimabuja cyawe. Ati ibintu bitoga ni gute binyegera? Nkawe urasa nk'umuntu utoga ubundi wowe Reba urwo rusatsi rwawe, reba urwo rusatsi rwawe. Uri kuvuga ko ntoga kubera iki? Umusatsi wanjye. Ni gute abantu ba boss mutaye amafaranga mu mutwe, mufite ibintu by'ibidebiri? Bakujyana. Umva we. Wagiye tugende. Boss, ntabwo ushobora Tugende. Ntabwo ushobora Ntabwo. Urandekura, ntundekura. Ntabwo. Urandekura, ntundekura. Urandekura. Ah, boss, ntukomeze kuntwara gutya. Umva, ntukomeze kuntwara gutya.